none mu bazicifuza uwo musore yifuza ko ico namuhana ura musore ambira ko ura mukobwa namufunga igitsina anatwita inda ngo yambwiye ngo ninda yamezane uyibye telefone ngo ngo neza neza pe barahapfuka ya nimve ngo ni telefone na franga 2000 Wo ukicara ugafata umuntu ukamufunga igitsina kigafungana burundu tu. Iryo nibanga ryanje rwose ndabikora ndabikora. Nubwo waba uri muri Amerika niho kure ntango ukaba mu Burayi niho kure umugore we waramusize iwacu ntabwo yaguca inyuma ngo bishoboke. Eh ntibishoboka ndibibaho. Kubera njye wanyohereza ifoto ya uri muri Amerika ukayinyohereza kuri WhatsApp bamara kuyinyohereza njyewe ahasigaye njye ngakukorera ibyawe nkakurindira urugo rwawe. Eh ukarurinda neza. Ntuzacibwa inyuma. Eh ngo pe birangira abyimbye nagiye rero ndareba ngiye ukuntu nakibonye mu buzima ni ikintu cya aho muri mwiteranyiza igitsina ni Yes bakunzi ba Kigali 250 mbahaye ikaze cyane nizere ko mumeze neza aho muri mu mpande zitandukanye z'isi nshimira abantu mwese tubana umunsi ku munsi abantu mwamaze ukanda subscribe muri abantu b'ingenzi cyane ndetse n'abantu muduha ibitekerezo muri comment n'ukuri turabashimira cyane murabizi rero ko tubagerera ahantu henshi hagiye hatandukanye inkuru zihutirwa cyane murabizi ko tudatangwa uyu munsi rero mwamenye cyangwa se mwabonye inkuru ya caraca ya hantu hose mu Rwanda nta hantu itageze ndakeka inkuru y'umukobwa waje kuba yahemukira umusore cyangwa se umugabo akamuhemukira naho umusore akaza kumuha igihano nawe kitoroshye cyane aho yaje kuba amufungisha imyanya ye yibanga uyu mubona rero kuri kamera zacu n'umubyeyi ari nawe muganga wabigizemo uruhare sinzi nimba ariko ndi ubivuge wabashije gufasha uwo musore ari impamvu twamugezeho ngo tumuganirize muzee mbere na mbere ngo uhaye ikaze kuri cano yacu muraho neza muraho namwe mumeze neza tumeze neza cyane nta kibazo yego noneho ndaza kugusaba gatoya utangire wibwira abantu badukurikiranye muri uyu mwanya ngiye nitwa Rusine Jean Bosco kaba ndi umuvuzi gakondo Yego Rusine Jean Bosco akaba ari umuvuzi gakondo. Rero ndakubita mbangura impamvu yatumye tuza kugushaka hano twabonye inkuru y'umukobwa wahemukiye umusore noneho umusore aza ngo kumuha igihano nimba ari igihano nimba ari ukumuro gasinzi ko ndi ubyite uraza kubidusobanurira nk'umuvuzi amufungisha imyanya ye yibanga ubu ngo umukobwa ameze nabi cyane ariko tuza kumenya amakuru y'uko umusore ari we wabimufashijemo muri rusange tukifuza rero ko no waduha inkuru ya ukatubwira kuntu byagenze mu byukuri noneho tugaha abantu inkuru yuzuye atari bihuha uko bimeze uriya musore yaje kujya iwanje iwanje kwa Rusine yego aza kumbwira ko hari umukobwa baganiriye yego bamaze kuganira bararyamana umukobwa mwiba amafaranga 2700 mwiba na telefone yego aza kunsaba ikibazo cyo kuvuga ngo ni muhanira uriya mukobwa wowe uhana uwo mukobwa nje mpanira uriya mukobwa noneho mwemerera ko namumuhanira koko yego noneho mubaza icyifuzo uwo musore yifuza ko ico namuhana uriya musore ambira ko ura mukobwa namufunga igitsina eh ariko mubwira ko nta gifunga igihe kirekire ko nta gifunga igihe gitoya maze kugifunga noneho ubwo ura musore ura mukobwa agiye agasaba ura musore imbabazi namufungura ariko nasize akanya kuko kuja yihagarikiraho eh no kuvuga ngo umusore we yaraje kugana arakubwira ati umukobwa aranyibye anyibye telefone anyibye n'amafaranga ati ndashaka umuntu kumufunga igitsina ibyo nawe wemera ko wabikora nemera ko nabikora kandi ndabizi ako se hari abantu banarebye inkuru bahita bibaza ubundi ibintu wamugana ibishoboka gute wowe ukicara ugafata umuntu ukamufunga igitsina kigafungana burundu tu iryo nibanga ryanje rwose ndabikora ndabikora
None se muga uyu mukobwa uyu musore waje akakubwira ngo uyu mukobwa yitumufunga igitsina uhaba hari ubuhamya bundi waje kubanza gushaka ku ruhande ngo umenye nimba atari wahe mu cyo mukobwa wenda wasanga uyu mukobwa yararenganye ntabwo umukobwa yarenganye nje nabirebyo mu miti nkoresha Nono nsanga koko umukobwa yari byuruwa musore. Yego. Nsanga yaramwibye 2007 na telefone. Niyo nsanga ntacha umukobwa afite ntabwo nagombye kumufunga imyanya ndaga gisene. Yego. Ubuse abantu ntago bazajya bakugana bashaka guhemukira abandi bawakoresheje wenda ubwo buhanga bwa ufite ukaba wahemukira abantu muri rusange. Nubwo waba uri muri Amerika niho kure ntabwo ukaba mu Burayi niho kure umugore we waramusize iwacu ntabwo yaguca inyuma ngo bishoboke ntibishoboka ntibibaho kubera njyewe wanyohereza ifoto yawe uri muri Amerika ukayinyohereza kuri WhatsApp wamara kuyinyohereza njyewe ahasigaye njye ngagukorera ibyawe nkakurindira urugo rwawe ukarurinda neza ntuzacibwa inyuma ngo pe ku buryo ubu ngubu nje tukaganira neza nkubahereza ibyo mbwira naba mvuga nti umugore wanjye cyangwa se umushiri dukundana ntagashobora kunca inyuma ntibyashoboka pe nese bigenza gute nimba tari ibanga cyangwa niba ibanga ryawe cyangwa ibanga ryanjye nwe se nari kubwira nibanga ryanjye nibanga ryawe yego hanyuma se nari ndimo ndakubaza nti abantu ntibazitwaza wenda ubu bushobozi ufite bakaba bahemukira abantu wenda nkaba naza nkakugana nkakubwira nti hari umushiki wanjye witwa wenda Jean Paul ndifuza ngiye kumunshira akaguru nta n'ikintu dupfa nta n'ikosa yankoreye nkaba nakugana kubera ko nimba n'uyu musore yarakugannye ukabasha guhana uyu mukobwa numva ko nanjye nje nkubahiriza ibyo umusore wamubwiye kubahiriza ko wamfasha kugirira umuntu nabo umuntu runaka nifuza nje ubwanjye nje nkoresha imiti njewe Yego. Nibwo ukambwira uti naka yangiriye nabi, jemanza nabi riba nasanga kuko yakugiriye nabi, gusho wifuza nkagikora. Nasanga atakugiriye nabi nkakubwira ngo igendere. Wowe uhitubibona byose ko ndabibona nje mu bushobozi bwanjye. Ukayibona ko ari ukuri cyangwa atari ukuri. Nkabona niba umubeshera nkakubwira ngo uramubeshye. Igendere. Yego. Rero umuganda ndaza ubwo ndaza guprofita naje nje ko bazibaza cyo umukobwa ariko ndaza kugenda nkubaza n'utundi tuntu ku ruhandura nyihanganira ariko nkiri kuri uyu mukobwa none se amaherezo y'uyu mukobwa azaba yahese igitsinaje kigiye guhama gifunze uraza kumufungura amaherezo ye arabaye kuko abantu benshi imihanda yose video zanjye zicaracara abantu baramusabira imbabazi bakavuga ati nibyo yarakosheje wenda yarahemutse ariko akwiriye imbabazi nk'ikiremwa muntu Amaherezo y'uriya mukobwa rero kugira ngo nje muri kure nuko yagenda agasaba imbabazi uriya musore yaje guhemukira akamusubiza ibye yamara kumusubiza ibye uriya musore akaza akamukorera gahunda bikagenda neza nukuvuga ngo umukobwa namara gusaba imbabazi umusore bizakemuka nzabikora pe none se ko none se ntago twafata umukwe ngo tumuvuze ahandi hantu babivukore ntibyashoboka ariko muganga ko namuzitse ndene kuza umuganga akugiye kumbeshya kubera ko no inkuru abantu ndumva ndacyaka ko bayabonye ku masaha y'umugoroba yacaracaye ahantu henshi cyane kandi n'ubundi byarangiye umukobwa ajyanwe kuvuzwa bivuze ngo aho abari bumuvuze nta kintu biri butange ntibishobora ntacyo byatanga pe ntacyo byatanga pe kereka sabye uriya musore imbabazi umusore akazi wanjye akazi wawe akazi wanjye ubwo rero nimba mbyumva neza washatse kumvikanisha kare w'umuganga ufite imbaraga muri iki gihugu none ufite ubushobozi ku giti cyanjye nundi afite ubushobozi ku giti cye uriya mukobwa nagenda asaba uriya musore imbabazi amusubiza ibyo yamutwaye none uriya musore nsanjye kuko namukoreye ibiriya nabwo umukobwa asubire umukobwa umugana uri umugome ubu koko kwiba umuntu telefone y'ibihumbi bitarenze 300 ukamufungira igitsina koko umuga byatewe n'icyifuzo cy'umusore wababaye yego umusore we namuvugishijeho uretse ko yavuze ko adashaka kujya mu itangazamakuru arambwira ati ngiye ikintu cyambabaje si uko wenda yanyibyo telefone ati ikintu cyambabaje umukobwa twari twumvikanye namusohokanye namuguriye inzoga yanyweye nyama yariye mwishyura n'amafaranga twumvikanye ikintu cyambabaje kirenzeho rero nuko yaje kugirekaho kunyiba ati uwo ni umuco indaya muri rusange niryo jambo yakoresheje cyangwa se kwaga bicuruza ati ni umuco bose basanganywe rero namuhaye igihano kugira ngo nyine n'abandi babone icyitegererezo umuco wo kwiba ucike nkibaza muga abantu ntabwo bari buze kugufata nk'umuntu wenda wamuroze cyangwa se urumva nimba aramukoze ibintu nk'ibyo turaza gutandukanyiriza hehe ko uri muganga
numurozi ibyo bintu bibiri biraza gutandukanira hehe hariya nje ntabwo ndumurozi nje ndi muganga ahubwo nje yo umuntu akugiriye nabi ukaza ukangana ngufasha mu byo yakugiriyeho nabi bigakemuka niba yakwibye yende ishati yawe akakubwira ngo ishati yawe iri hariya niba se yakwibye inkweto yawe akakubwira ngo inkweto yawe iri hariya nayizane akayikuzanira iwawe mu rugo wicariye iwawe nanje nicariye iwanje oya se kandi ndakubwiza ukuri wowe ukakoresha uburyo bwa umuntu nese umuntu wa umuntu aha kanguhe rugero rufatika umuntu ashura kwandikwenda mu muhanda umuntu akanye ba telefone simumenye simenya ngo ninde unyibye uwo muntu azayinzanira gute kandi na utamuzi njewe mfite ubushobozi bwo kuba uje ukambira uti umuntu yanyibye telefone yego si ntuzu wariwe nanjye sinzu wariwe yego njewe uko nkora mu miti yanjye ndareba ngasanga umuntu wakubye telefone ari naka ukabona ikuzaniye wati ngi telefone yawe cyane pe none se atayizanye atayizanye nta bushobozi naba mfite kandi ubwo bushobozi mbufite agomba kuyizana byanze bikunze aha ndumva ari ikintu cyiza biraza gutuma nkwinjirira cyane kuko ndumva amakuru uri kumara n'abantu benshi bari bayakeneye ariko se nkibaza ntago se umuntu ashobora kunyiba iyo telefone ugasanga afite nawe ubundi bushobozi afite nk'izindi mbaraga urugero wenda tuvuge nk'umuso nk'umwana wawe agiye akiba umuntu uwo muntu akajya ku wundi muganga ese ubwo umwana we yabasha kumukurura ngo amuzane nk'ibyo uri kuvuga ntibishoboka umwana wanjye yagiye kwiba akambwira ko yibye ko yibye naka nta muganga wamushobora kumurinda kandi nje mpari no kuvuga ngo we ufite imbaraga zihambaye cyane pe aha hanyuma se muga reka wenda nago ndi bugutinza bambiye ko ufite abantu benshi uri kwitaho nyine nasanze uhuza nuko ndanagushimira ko wanyemereye kamakanya gatoya ariko mbabera nkubaze kano kantu ese watunyuriyemo wenda nk'umuzindi ndwara wabuvura cyangwa se mu bindi bibazo wabasha gufasha abantu muri indwara cyane cyane mvura nibandaho ni indwara zo mu buriri ku mugore n'umugabo yego nk'umugore utanezeza umugabo cyangwa se nk'umugabo kisogondi mwe akaba baye nk'inkoko ibyo nibyo cyane turwanya noneho n'igitsina niba ari gitoya cy'umugabo nabwo turabicyongera kikagira ingufu kikaba kigari mbese ubwo mucyongera gute se ariko nawe utangiye kumbesha ni ubuhanga dufite bwacu umugabo utiye kumbesha igitsina cy'umuntu muracyongera turacyongera pe ko numva se niba noneho nibuze niba abonana n'umugore ako kanya nabwo tukamuha nk'igihe cyo kugira ngo anezeze umugore we abonana n'umugore ako kanya no kuvuga kugira ngo mbese ako kanya abe nk'inkoko ubwo none umugabo urangiza vuba yego yego noneho nabyo turabyongera cya kabiri n'umugore nawe utanezeza umugabo nabwo turabyongera ku gitsina cye umutamunezeza mu buhe buryo tumunezeza ku buryo hari umuti tumuha ahasigaye bakanezerwa umugabo eke aha hanyuma urambye uti umugabo tumuha umuhuti akomuganaga ibindi kubyizera ukuntu nkuko ngo umusore cyangwa se umugabo ufite igitsina gitoya niko nabivuga akakugana wo umuha umuti kirakura cyangwa kiba kinini kiba kinini kikaba na kirekire yego uko yifuza kujyanga niko tubikora hanyuma se uwo muti wamuha yamaze kumara gisubira bwana oya ntibishoboka iyo mubwiye ngo uyu muti uyu munsi gusa nibyo kugeza azavira mu mubiri ni ukuvuga ngo ubu abasore hano hanze ari buri iki kiganiro cyangwa se abagabo muri rusange bakugannye wabafasha kabisa ibitsina byabo bikangana ko babishaka mu buryo bubashimishije babishaka nuko ashaka gutunga urugo rwe nabikora ari n'umudamu nabikora umudamu utanezereza umugabo ubwo si ngombwa ngo mvuge yose nk'umwana umudamu utanezereza umugabo umugabo utanezereza umugore ibyo yego hanyuma iyo ni kuri kote yerekeranye no mu gitanda hari ibindi se wabo basha kubafasha noneho bindi ibindi cyo nabafashaho nk'umuntu utanzi nuko namuha nimero yanjye ya telefone yego nangwa kuri WhatsApp akaja ndeba nkamuha nimero yanjye ya telefone ukeneye akansanga akuwa mugaye ndumva icyo kintu uvuze aricyo waduha nimero yawe ku buryo umuntu waba afite ibibazo nk'ibyo ngibyo yabasha kuguhamagara ukamufasha naguciye mu ijambo ari murambwira ngo urwanya amarozi y'amoko yose sinzi nimba hari ikintu wabidusobanuriraho mbere yuko dusoza ngo ukomeze n'izindi gahunda amarozi ndwanya menshi cyane amategano niba baguteze iwawe ibyo ndabikemura niba se ugenda
nkabura buruzi bwo guhuhera umuntu hari umuntu uratambuka akagira guhuhera mu ntoke zawe n'umuntoke ze yego yaguhuhera bakagufata ibyo byose ndabyamurura none ubutamikano bwo mukanwa nabwo byose ndabikora yego kandi mbikora rwose tari kumwe nawe eh uri njuraza ukambwira uti narahumanye akagusuzuma nje nkakureba nje numva umuka wawe gusa akubwira ntawo bakuroze nanga barakuroze numuka wawe gusa nje numva eh akosemuga mukanya tutaratanye ikiganiro urimo urantera story umbwira ngo ngushatse ngo wampa umuti nkahita mbona umukunzi umbwira kugira ni imitingo ifasha abantu kubona abakunzi umbabarire menye ibanga ariko ni sinzi nimba ari byo kubona bibwira n'abantu muri rusange niba waragumiwe warabuze umukobwa wagukunda uzansange nje nkwere cyo umukobwa wumva ushaka umujyane nango se umukobwa wabuze umusore niba akundi uwo musore aza umukobwa azangane nimero yange nayitanze azangane nje mwere cyukundi yabona umusore ashaka none se muga ubu ntago ubwo bushoboze ushaka kubukoresha ukaba watunga abagore barengana 20 oya ntibishoboka eh kandi umugore wese ukeneye wamubona umugore wese nkeneye namubona ariko ntabwo muganga ibyo byifuza muganga ahubwo akiza abantu ntabwo yifuza kuryamana nabo hanyuma mugana ubuhe butumwa rero wageza ku rubyiruko n'abantu muri rusange mbere uko dusoza ikiganiro ukomeze n'izindi gahunda zawe ubutumwa nageza ku rubyiruko nuko kuba ukundanye n'umuntu kamwiba ari amakosa niba ukundanye n'umuntu ni mukundane ariko wimwiba none ikindi nageza ku rubyiruko ndagira ngo mbwire urubyiruko niba baragumiwe n'abasore nangwa se abasore baragumiwe n'abakobwa bazangane kuri asapu kuyinomero ntanze ahasigaye nzabagira inama none se nk'ubu uyu mukobwa ubwo tugarukanye ubutaha wakemera none wenda yifuje kuza kugusaba imbabazi wakemera ko tugusanga hano n'ubundi urumva bahari abantu tujye kwereka iki kiganiro bazifuza kumenya nimba umukobwa wacu yarakize cyangwa se byaragumye gutyo nge rero ku cyifuzo cyanjye nifuzaga ko twazagarukana nawe ubutaha noneho nyine tukereka abantu inisi yose muri rusange ko ikibazo cy'umukobwa gikemutse ibyo bintu wabitwemerera nabibemerera pe ariko hakaza n'uruya musore wanganye umusore se kadasha kujya mu itangazamakuru amusabye imbabazi se hari ikibazo nta kibazo nkuko ngo ubu ngubu umukoro duhaye nuko umukobwa azasaba umusore imbabazi ubundi tukagarukana ikibazo ukagikemura muri rusange rwose nta kibazo yego rero nimba ntakuniganya ijambo noneho ndumva twasoza ikiganiro ugakomeza kwita ku barwayi bawe ntaja mu muniganya ahubwo nuko njye kugira abaje kunyivuzaho nuko bankeneye ubundi nta kindi kibazo twagirana yego rero abakunzi bacu ikintu nababwira mutegereze ikiganiro cya kabiri kizakurikira iki tuzagerageza umukobwa tumuzane vuba bidatinze ntago bitwara iminsi ibiri tumuhuze na muganga kugira ngo ikibazo kigekemuke burundu n'uburibwe bwe burangire muga ndagushimiye rero ku mwanya waduhaye wigomwe penda gushimiye cyane murakoze nanjye ndabashimiye murakoze yego n'abakunzi bacu rero bamudukurikiranye muri rusange ndabashimiye cyane muri abantu b'ingenzi dusubire mu biganiro by'ubutaha imana ibarinde Oke mugira urugendo rwiza Yego namwe